Uracyari umukobwa cyangwa ukiragutse? Ndi umukobwa. Ntabwo barakumenya. Baramenya. Ubwo kumenya uvuga se? Bibiliya iravuga ngo iryo joro Aburahamu amenya Sara, babyara Isaka. Ntawe urakumenya. Ufite umuchéri? Yego. Ni umuntu nyamuntu se cyangwa ni inturi nayo? Ah, ni umuntu ufatika. Bivuze ngo uburozi burakora. Uburozi burakora. Sha, burakora. Burakora rwose. Uburozi bubaho. Wowe ufite umuchéri? Yego. Yarahumirije? Eh, Oya, uburozi ntabwo burakora. Mujya Kandi muhuza mwiza. urwuya? Urwuya? Rwa no kujya bica. Ajya agukoze inkuru ishyushye mu maguru mashya? Amba. Oya, ntabwo ibyo bintu turabikora. Ntabwo ajya yijishura munsi yo mu nda ngo aguhonde ndembo? Oya, ntabwo ibyo bintu tubizi. Urebe ko ubihakanye kandi utabizi se. Ariko mfite umuchéri. Ntabwo ajya yikoza mu kebo k'amahore? Kuri kuvuga imigani ikomeye. Ntabwo ajya agira atya ngo akuribate? Eh koko, ntabwo turi kubimenya neza uko. Ntabwo ajya gutera umurengwe? Hanyuma se ku ntege aragwije? Uri kuzimiza. Ajya amenya guhagatira agahakura ubuki, imizinga ikabyara amazi? Gawe. Ndibuze. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Pastor Manase. Mbonye abakobwa babiri, harimo inturi n'imuhirindi icyarimwe, sinzi uwo ari we, ariko ndaza kubamenya. Witwa nde? Nitwa Grace cyangwa se The Vampire. Ndaki? The Vampire. Wowe uri nde? Witwa Vampire. Byihorere, ntabwo iki kiganiro kirimo. Mbwira. Njye Mbwira. nitwa Ariete. Ariete? Yego. Yego. Heme The Vampire, afite imyaka ingahe? 21. Ubwo warifashe ubona amazina yose akwiye, witwa The Vampire? Yego. Uri umugore? Wapi. Kubanza kubitindamo. Kubera yuko abakobwa bose ni abagore, ariko abagore bose si abakobwa. Ubu nawe uri umugore? Yego. Muri iyo mvugo? Yego. Byaba byarakomeye? Oya. Uracyari umukobwa cyangwa ukiragutse? Ndi umukobwa. Ugira imico? Yego. Aha, warize cyangwa ntiwize? Ntabwo nize. Wagize amakangahe? Tronc commun. Wagezeyo? Yego. Intama ndayigura. Ariete, ufite imyaka ingahe? 3. Yego sha, kureba nk'umusirimu se. Wenda umusirimu cyane. Umuntu yakwibeshya buriya. ngo uri umuntu nyamuntu kandi uri inturi. Oya, ndi umusirimu. Ariete, mu rugo ni? Ni Kayonza. Uri umunyakayonza burya? Yego. Iburasirazuba, muhe murenge se? Kwa Rukara. Ni Rukara hariya. Hanyuma akarere ka Kayonza gahana imbibi n'utuhe turere? Rwamagana. Nongera ijwi. Akarere ka Rwamagana. Akarere ka Ngoma. Yego. Akarere ka Rwamagana, akarere ka Ngoma gusa? Yego. I Kayonza? Yego. Ah, niwe uvuga koko uri inturi? Oya. Wowe intuza we? Mu karere ka Ngororero. Ngororero, muhe murenge? Wa Nyange. Inyange yari hirya? Yego. Urenze ku rufungo aho, utarajya ku rufungo? Ubu utarahagera, ucyambuka Nyabarongo, urenze Umuhanga ho Ndi gato. kuhareba, ziriya nzira nari nzirimo. Okay. Nangiye mu murenge nahise mpinguka na za Rutsiro, umurenge wa Mukura. Uba urenze iwacu ho gato. Ese ni iwanyu? Yego. Yego sha, haba n'ibigori ukuntu n'ibirayi. N'imyumbati. Hanyuma se buriya 100,000 uteranyaho rimwe ni kangahe? 101,000. 99,000 uteranyaho rimwe ni kangahe? 100,000. Andi mushaka kumva ko turirimbira ivuga ngo mbaye ikabwera, iyo ndi murayizi, twikirize gusa, sibyo? Yes. Oya. Mwe muze ngo mbaye kabwera no muri Ubwo mwikirize twaba gusa. tubaye Oya, kabwera. ni ngero bayo murajye mu ni nkaho. Twe turajya dutera Wowe wikirize. ngo mbaye mwebwe. Tuba tubambaye kabwera. Ubwo nyine waba ubaye kabwera. Niyo mvuga. Birangiye. Mwikirize mbaye kabwera gusa. Yego. Ubyikirize, njye ntabwo ndi Oya, ntabwo kabwera. waba uri Tubaye kabwera. Ikiriza. Byarangiye. Turebe taza kubisoma, turebe tubanze tubirepete. Oya. Mhm. Ibyo bintu tuba tubisimbutse. Kabwera byari ibintu bibi. Kabwera, kubwera bwera, kuba udafite aho uri. Kabwera, ntabwo ari Okay, hanyuma Ariete? Karame. Karame nawe. Ah, umudugudu utuwe n'abantu 20,000, baguhaye 20,000 ngo ugende ubahe, buri wese wamuha angahe? Genda ubaha 10. Ongera ijwi. Nabaha 10. Buri wese agenda umuha 10. Wowe wamuha angahe? 1000. 1000? Yego. Umudugudu utuwe n'abantu 20,000, baguhaye 20,000 ngo ugende ubahe, buri wese agenda umuha 1000 1000. Ah. Buri muntu 1000 1000. Nuko mbyumva, cyangwa se igiceri Wowe cy'ijana. Cyane ibyo. Njye ni kumva ari ibyo. Nabaha 10. Buri wese wamuha 10. Igiceri se cyangwa ibihumbi? 10,000. 10,000, noneho waba ugiye guha babiri. Yes. Kandi abantu 10,000. 20,000, bampaye ibihumbi, buri muntu namuha ifaranga rimwe. Urabyemera? Ifaranga rimwe. Isubiraho noneho. Isubiro turebe. Ugeze kuri rimwe wowe, ugeze urumva muhangahe. Buri muntu baguhaye ibihumbi Namuha 20. 1000. Buri muntu amuha 1000. Ubu urumva byashira ugeze ku bantu 20. Kandi baguhaye abantu 20,000. Ubwo si rimwe? Ntabizi. Nyamara ni ifaranga rimwe noneho. Nibyo mpagarareho ni Ese kuki uzi ifaranga ubwenge rimwe. kandi uri inturi? Inturi bayireba gute? Uko nguko uri kukanura ubwabyo ukatunanira Ubu ndi inturi. Okay, uzi kuririmba? Biraho. Ikizamini cyo kuririmba, uririmba indirimbo nyinshi araba agitsinze, ndaza kumugurira, sibyo? Nyinshi. Kuririmba si nko kuyirangiza. Ndayangira gutyo, uririmba indirimbo, ninongera uhindure, ninongera uhindure. Ehehe. Sibyo? Ndahera kuri The Vampire, sibyo? Uriteguye? Yego. Ninjya nkoma amashyi uhita uhindura indirimbo. Twagiye. Z'Imana se cyangwa Uhitemo izo zisanzwe? ushaka zose, uvangavange. Twagiye. Okay. Mbura barebare bagusumba, Rurema yaguhaye amatuza, njyamamo nkatuza ntabwo. Komeza nyine, nahinduye. Ubwo wahinduye. Fata indi. Ongera ukoma amashyi ntekereze indi, ko hari indi nkunda nibagiwe. Ubwo uri intore, twagiye ariye turirimbye imwe mu by'ukuri. Reka tugende. Hari harimo amafaranga angahe? None se Basi Reka twigendere. niba yari Twagiye. angahe, Yego. mfatemo duke. Hari umuntu umuhura akakurutira abandi, akaguha umwanya, akagutega amatwi, yaguha urukundo. Murera, murera mama. Ya, mwese muri inturi. Oya, twagerageje maze. Mugerageza si iki? Niba harimo 3000, ariko ngewe 1000 Wowe uragiye. nta wowe aho wakima ari wowe. Nta na sex aso. Hanyuma The Vampire. Karame. Uracyari umukobwa? Yego. Ntabwo barakumenya. Baramenya. Ubwo kumenya uvuga se? Bibiliya iravuga ngo iryo joro Aburahamu amenya Sara babyara Isaka. Ntawe urakumenya. Ufite umusheri? Yego. Ni umuntu nyamuntu se cyangwa ni inturi nayo? Ah, ni umuntu ufatika. Bivuze ngo uburozi burakora. Uburozi burakora. Sha, burakora. Burakora rwose. Uburozi buba. Wowe ufite umusheri? Yego. Yarahumirije? Uburozi burakora. Mujya Kandi muhuza mwiza. urwuya? Urwuya. Urwuya no kujya bishya. Ajya agukoze inkuru ishyushye mu maguru mashya? Amba. Oya, ntabwo ibyo bintu turabikora. Ntabwo ajya yijishura munsi yo mu nda ngo aguhonde ndembo? Oya, ntabwo ibyo bintu tubizi. Uri kubihakanya kandi utabizi se? Ariko mfite umusheri. Ntabwo ajya yikoza mu kebo k'amahore? Kuri kuvuga imigani ikomeye. Ntabwo ajya agira atya ngo akuribate? Koko ntabwo turi kubimenya neza uko. Ntabwo ajya gutera umurengwe? Koko. Hanyuma se ku ntege aragwije? Uri kuzimiza. Ajya amenya guhagatira agahakura ubuki, imizinga ikabyara amazi? Gawe. Turibuze. Turibuze pe. Oya, mbwiza ukuri. Uri kuzimiza cyane, vuga. Okay, The Vampire yabyumvise rata. Uwawe aragwije ku ntege? Aragurije ku ntege. Ubwo ni ukuvuga ngo iki? Nyine afite akabaraga ku buryo ashobora kugutera umurengwe, azi kunywa amata akiminuza inkongoro. Ibyo bintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva neza. Nyine ntaragu. Ariko okay, wenda wivunika sibyo, icyo uri kuvuga cyose niba gisaba imbaraga z'abagabo arazifite. Bivuze ngo ajya yijajara? Biri privé, nta mpamvu Iyo yo baciye kubivuga. umugani ngo unyerera amanuka nta rugendo aba yishe, Ariyete bashatse kuvuga ngo iki? Unyerera amanuka nta rugendo aba yishe, kuko akomereza. Umuntu hari umuntu wagerageje. Umuntu uri kugerageza. Yego. Umuntu wagerageje. Unyerera amanuka nta rugendo aba yishe, bivuze ko umuntu aba yagerageje. Yego, ko Bivuze mbyumva kuvuga iki ngewe. wowe? Ngenda umva nyine unyerera amanuka ahita ahaguruka agakomeza. Yego, icyo ushatse Njye kuvuga. nuko mbyumva. Unyerera amanuka nta rugendo aba yishe, bivuze ngo n'ubundi yari mu rugendo. Noneho aranyereye, akojeje akabuno hasi, ariko aho afungira amaferi ntabwo asubira inyuma gutangira, oya, akomereza aho ngaho. Yego. Hanyuma iyo bavuze ngo umwambari w'umwana agenda nka se, ushatse kuvuga iki? Ubwo mbizi. Hakuriye inturi. Yego. Ntabwo ndi kubyumva. Nk'umuntu utuye i Kayonza hariya ni mu nka, ni iwabo w'inka, sibyo? Ni mu batunzi cyane, hariya turahazi. Inka wowe urayizi? Inka ndayizi. Urayizi? Inka ikandagiza hatuma inyuma dusaguka tubiri, sibyo? Yego. Tuba turi inyuma ku kinono, ariko inyuma hasi twitwa ngo iki? Tunono. Utunono waratuzi? Utunonjogori. Utu? Utunonjogori. Utunonjogori, ariko upfuye hashize iminsi 3. Mwongere akajwi, hashize iminsi 3 yanukaga itababuye nabirebaga. Hanyuma icyo twakwita inzara z'inka ujya uzibona, zitwa ngo iki mu Kinyarwanda cyiza? Ntabwo nkizi njyewe. Genekereza nyine twumve, tugenekereze, imvura igiye kugwa itavaho iza kutubangamira. Bihindure, ntabwo icyo tukizi, tubaze ikindi. Ibinono. Ibi? Ibinono. Ikinono ni kiriya gifashe izo nzara nyine. Ndakubaza icyo twakwita inzara z'inka, Ikinyarwanda cyiza ni ikihe? Ntabwo nyizi. Uri umuhiri. Ntacyo mbwira ni iki? Kata dukatinye ubukatinye jamwe 10. Hanyuma mwaramuvuze muti ngo iby'inzara, ngo inzara z'inka ni iki? Ibinono. Inzara z'inka bazita Ibikura. Ibikura. Hagati aho. Ariko uzi kuvugiriza? Kuvugiriza. Ongera akajwi turebe, uzi kuvugiriza? Ikivugirizo se? Ngaho. Urabizi se? Oya. Bakita igikobwa kobwa harya? Igikobe. Igikobe. Nicyo bakoresha bagiye kuragira. Waragiyeho? Yego. Mbwira, ugeze waragiyeho iki? Inka. Gusa. Wigeze ubona ikimasa kiri kubangurira? Yego. Kibigenza gite? Cyurira inyana. Hanyuma kigashyira inkaka mu nyana nyine. Inkaka. Ubwo se ni inkaka? Naho ihene yo bigenda bite? Nayo ni uko ngo. Nayo ishyiramo inkaka? Ari ubwo igitsina cy'ihene ntabwo nzi ukuntu cyitwa. Nyine iki nkavuze ko ari inkaka, ubone kuko harimo ijambo inka. Ubwo ihene ni iki se? Ni iheneka? Oya. Nibagiwe ukundi kuntu bacyita, ariko ntabwo ari iheneka. Ariko ngo akora abashumba mwajya mugira ingeso, mwabona inka ziri kubangurira namwe mugahita mubangurira. Ntabwo nigeze mbangurira. Ntabwo ugeze ubikora mu kinani? Nabasha. Atari wewe bimeze bite? Sawa. Inka kino kintu cyano ku ijosi cyitwa ngo iki? Kimwe cyo kiri muri uru rwose. Cyita ngira akajwi ariko. Bakita ikirokoroko. Kirokoroko. Hanyuma iki inkoko se ubwo kiba ari iki? Ibireju. Ibireju? Yes. Ubwanwa? Kuzi ko wapfumaguritse inkoko sigira ubwanwa. We bakita ngo iki? Nanjye numva ari ikirokoroko. Nawe mwarapfumaguritse. Ntoyazi. Bakita se ngo iki? Niba atari ikirokoroko. Urwankanakana. Hanyuma ndibaza Ariel. Karame. Mu by'ukuri tutabeshyanye, amabere y'abagabo ubona amaze iki? Amabere y'abagabo. Amabere y'abagabo iyo umuntu ari kuyakoraho umukobwa arishima. Niwo mumaro w'ikintu tuwuvuga tukanagaragaza igihe kiba kidahari ibitakorwa. Nk'uko ko amamuro w'amaso ni ukureba, sibyo? Ntabwo ngo arimo kuyatereka ngo kuyogosha. Oya, umumaro w'amaso ijambo rimwe ni ukureba. Yego. Yego. None umumaro w'amabere y'abagabo ese ubundi ugiye yakoraho? Yego. Hishima umugabo, hishima umukobwa. N'umugabo arishima, nanjye ndishima. Wishima se gute? Njye ndi gukoraho mba numva ndi kwishiringa. Ariko nawe urikabwera. Oya. Urikiragutse. Oya. Ufite umugabo? Nawe mfite. Ntisuye ku yandi. Kwa sheri wanjye. Yego, mwanzo afite amabere? Yego. Ni sheri wawe koko, nuko nyibwira rata. Wumva amaze iki? Byatuma nishimye nyakozeho. Kandi nawe arishimye. Uzamukura no ku mabyara nakumvise wowe. Oya, ntabwo uzahagera. Ubona amaze amabere y'abagabo. Mbona wenda yaba arinze amagufa agize agatuza. Ariel. Yatubwiye niki wowe? Oya, ndi kubaza mwebwe. Yego. Indege ivuye Kigali igiye Nairobi ihagenda isaha n'igice. Ariko iyo igaruka ihagenda iminota 90. Umva impamvu ari iyihe? Impamvu iri kugenda iba itwaye abantu, ariko iyo igaruka nta bantu baba barimo. Bivuze ngo ikoresha igihe kinini ni ikihe? Ni igihe ibigenda cyane, igihe ibigaruka? Ibigenda. Ikoresha isaha n'igice. Yego. Mu kugaruka igakoresha iminota 90, bivuze ngo ibikoresha igihe kinini. Yego. Wowe ubona impamvu ari iyihe? Impamvu ngo igenda ngo igakoresha 90. Iyo igenda ikoresha isaha n'igice ivuye Kigali Nairobi, ariko kuva Nairobi ije Kigali igakoresha iminota 90, impamvu ni iyihe? Nta n'imwe, kuko igihe ikoresha igenda n'igihe ikoresha igaruka birangana. Birangana se? Birangana. Ni ibirangana. Ntabwo bingana. Gute se bitanga? Niyo Uretse bingana ngo gute ahubwo? Atubwiye yuko Isaha, uretse gato, isaha n'igice, isaha si igira iminota 60? Yego. Igice si iminota 30? Yego. 30 guteranyaho 60 ni kangahe? 80. 90. Oya, tubwiye 90 ni ngahe? Nakubwiye ngo iyo igenda ikoresha isaha n'igice, ariko igaruka ikoresha 90. Yego. Birangana. Impamvu ni mani iyihe se ra? Ntabwo ubyumva? Birangana, nanjye ndabyemeye noneho. Cyangwa Wabyemeye? cyane mirongo Ndabyemeye. inani. Birangana. Dore ko umuntu yari kazima da, nuko wenda ari agahiri. Aragahwishe. We mbwira, icyomanzi ni iki? Ni umuntu uhora uzerera, udafite hanze. Hari umuntu nakwita icyomanzi kuva abaho? Oya, ni muri abinyita. Yego. Ubona bikwiye kwitwa? Oya, ntabwo mbikwiye. Hanyuma inshinga gucumita ni ukujomba ikintu ahantu. Yego. Sibyo? Urugero nk'inkono icumita nko mu nsina, umuntu agucumita urutoki nko kunda, ibintu nk'ibyo. Nimara kumva ijambo gucumita cyangwa inshinga, hari uwagucumitaho? Njye nta murancomeka. Guhita ubiseka. Nawe njyewe. Kubera iki? Kuba nyine nta muntu urancumita, ese ko nawe. Ibanga ni irihe se? Ibanga ni irihe? Menya ariko ntarabimenya. Eh? Namenya. Eh, wasanga binakorwa ntubimenye. Yego. Ntumenye ko byakozwe. Oya, ariko atari kuri njye wenda. Ntabwo ndabibona, sindanabibona, ntabwo mbizi. Hanyuma Riyete, ibanga ukoresha ngo ugire iyo myaka yawe ukiri isugi ni irihe? Naririnze. Hari abasore mva bari baransariye, ariko naririnze nyenda bima. Uracyari isugi? Yego. Ntabwo uri kiragutse? Reka, reka, reka. Wowe Isugi. ibanga ukoresha ni irihe? Kugira ngo mbe ndisugi? Ubwo ni se ko ndisugi? Nyine mbwira. Sha, ntaryo mbonye, nta n'iryo niriwe mvuga. Ntabwo? Imana niyo irinda, ubwo nyine niyo yandinze. Yego rero Ariye. Karame. RGB bivuga iki? RGB. Vuga shaka ko byakunaniye. Ntabwo njye mbizi. Badusobanurire. Ugenekereje se wumva ari nk'ibiki? Nabuze ukuntu Wumva nk'ibijyanye nanagerekeranya. n'iki nyine? Wumva ari Hari ukuntu nk'ibijyanye ikibazo cyakunanaga ku ishuri. Oya, twe hano ukakibona. ntabwo ari ishuri, tuganira kuko harimo no gukopera no gukopezanya. Wumva RGB ari ibijyanye n'iki basi? Njye ntabwo mbizi. Gusa wazimbwira nyine, wumva ari mu bijyanye n'iki? Ese ni ubwikorezi bw'amatungo, ni za busheri, ni ububaji, bibarizwa he ibintu bya RGB? Wumva ari ibiki? Mu buhinzi. Ni mu buhinzi? Yego. Wowe wumva ari ibijyanye n'iki? Nanjye niko mbyumva. Wumva ari nk'ubuhinzi? Ubuhinzi n'ubworozi. Akaba ari RGB? Yego. Okay, ndaza kubabwira nyuma. Ariye. Karame. Mu gihugu cya Burkina Faso. Yego. Ni mu kihe gihugu? Muri Burkina Faso. Ndavugisha ukuri? Yes. Hanyuma muri Lesotho ni mu kihe gihugu? Ni muri Amerika. Aho bita Sierra Leone ni mu kihe gihugu? Ntabwo nkizi. Ugenekereza nk'ubu n'ibyo wavuze usanga wabikoze kandi abikubwira. Sierra Leone ni mu kihe gihugu? Sinihera. Ongera ijwi. Nese Sierra Ceceka, Leone ni ndakubaza. umurenge n'iki? Ndakubaza, Sierra Leone ni mu kihe gihugu? Ni banihehera, ni muri Kenya. Twagiye tugera Kongo zingahe? Ebyiri. Iyihe n'iyihe? Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Hanyuma umurwa mukuru wa Kongo Kinshasa ni uwuhe? Kampala. Umurwa mukuru wa Kongo Brazzaville? Yewe, nawe nzi n'uwo navuze mbere nawishe. Wawica, okay, nkayikosore. Umurwa mukuru wa Kongo Kinshasa ni uwuhe? Ntago nkuzi. Ntago nkuzi wowe. Uzi kuririmba? Kongo. Indirimbo ushaka yawe isanzwe. Y'Imana. Yes, wenda iyo. Yego. Ngo ndirimbira. Ni nziza, yangiriye neza, mutima wanjye imbazi yo Mana. Iyo nabyumvise. Okay, wowe uzi kuririmba? Yego. Ni iyihe se? Nzakagendana. Agaki agahinda? Agakiza Ko ni k'Imana. Agahinda. Ngaho karimba twumve se. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Okay, twagiye. We, perezida wa Uganda ninde? Museveni. Perezida wa Kenya? Uhuru Kenyatta. Inde? Uhuru Kenyatta. Inde? Vuga cyane. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Eh. Perezida wa Tanzania ninde, ariye? Nindera? Perezida wa Tanzania, mukosore, ninde? Mumfashirize. Ntawe nzi rwose. Uwo upfa ugira ikibazo ariko. Eh? Museveni. Museveni ni uwa Uganda, wamuvuze. Eh, ntawe nzi. Ndumva namwibagiwe. Urumva mwibagiwe koko? Yes. Iyo bavuze ngo dictionnaire mu Kinyarwanda, umva ari nk'ibiki? Ndabaza Ariete. Dictionnaire ni inkoranya ndimi. Inkoranyandimi. Wowe ni iki? Nanjye niko mbyumva. Inkoranyandimi? Yego. Ese muri inturi? Ntacyo. Ariko Ariko ni inkoranyandimi. Nababuriye ubu. Twagerageje buriya, twagerageje. Oya, nakubaje ubwabyo ngo muri Sierra Leone ni ubwabyo ni igihugu, mba nkubajije ubwacyo ni igihugu. Ariko nabyo biba bikomeye. Ntabwo byari bikomeye. Uzakoza mu Rwanda ni mu kihe gihugu wavuga? Ni mu kihe wavuga ni? Mu Rwanda. None se nyine. Okay, rero mwakoze Ariete, tuzasubire n'ubutaha na Uretse gatoya. Yego, mbaza. Nitwa The Vampire, ndi umukinnyi wa sinema. Abantu mufite sinema mu akazi dukorane. Urabishaka? Yego. The Vampire? Yego. Tuzaguhamagara turebe. Sawa. Yego, n'utaha tuzatubwira kuri sinema yawe ukina n'aho ubarizwa, turebe ibyo ari byo. Yego. Okay, mwakoze.